Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje. Mena. Izina rya Yesu hanyuma abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Namwe ndabasuhuje mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Mena. Imana bahemegisha. Tujye kuganira ku ijambo ry'Imana ryafashije cyane uyu munsi. Ni ijambo tubona mu gitabo cyo kuva ibice 14 umurongo wa 19 kugeza 24. Ni amagambo nahaye umutwe uvuga ngo iyo Uwiteka ahinduye uburyo bwo kurwana. Reka nsabe mama pasiteri aze asome ijambo ry'Imana. Bahaturangiye ni mu kuva ibice 14 guhera ku murongo wa 19 kugeza kuri 24. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abisiraheli arahava ajya inyuma yabo, ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo ijya hagati y'ingabo z'Abanyegiputa n'iz'Abayisiraheli. Bariya ibabera igicu n'umwijima, abandi babera umucyo ubamurikira nijoro, ntibegerana iryo joro ryose. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose, usubiza inyanja inyuma, amazi uyagabanyamo kabiri, maze hagati yaho yari ari hahinduka ubutaka bwumutse. Abisiraheli bajya mu nyanja hagati baca nko ku butaka, amazi ababera nk'inkike iburyo n'ibumoso. Abanyegiputa barabakurikira, amafarashi ya Farawo yose n'amagare ye n'abahetswe n'amafarashi be bajya mu nyanja hagati babakurikiye. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba. Twakira ijambo ry'Imana. Amen, amen. Urakoze cyane, usomye neza cyane ijambo ry'Imana. Mina. Uyu munsi Imana yampaye ijambo, ijambo rikomeye cyane, ryampishuriye ko Uwiteka uko yarwanye ejo siko byanze bikunze arwana uyu munsi. Uwiteka uko yarwanye mu gitondo siko byanze bikunze arwana ku manywa. Uwiteka ajya ahindura uburyo bwo kurwana bitewe n'ibitero byaje uko bingana, bitewe n'ikibazo uko kije kimeze, bitewe n'ingamba zigomba gufatwa muri urwo rugamba. Uyu munsi nifuje ko basoma aha hose, ariko ndavuga ku mirongo ibiri gusa ahanini. Ku murongo wa 19 n'uwa 24 niho nshaka kuvugaho cyane kurusha ahandi yenda basomye mu kanya. Ku murongo wa 19 haravuga ngo marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abisirayeli arahava ajya inyuma yabo, ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo. Uwo ni umurongo umwe. Undi murongo 24 navuga ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba. Aya magambo nayasomye mu kanya numva arimo ikintu gishyashya nshaka kubaganiriza uyu mwanya. Ku murongo wa 19 urabona ko bavuga ngo marayika w'Imana, ariko byagera ku murongo wa 24 bakavuga Uwiteka. Noneho marayika w'Imana hari icyo yakoze hariya ngo ubundi yajyaga imbere y'ingabo z'Abisirayeli, ariko noneho ngo yarahavuye ajya inyuma yabo, ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo. Ubwo ni ukuvuga ngo abo ni Abisirayeli ndimo kuvuga. Kuri 24 ho haje
bavuga uwiteka ngo yitamuruye mu nkingi y'umuriro ngo yitegereza yitegereza hariya hambere urabona ko mareka uwiteka yahinduye position aho kuba imbere y'Abisirayeli none ahubwo ajya inyuma yabo kugira ngo ajye hagati yabo n'abanyegiputa kugira ngo akingire Abisirayeli ajya inyuma yabo ariko kuri 24 ho uwiteka ngo yitegereza yitegereje ingabo z'abanyegiputa ngo bacikamo igikuba aya magambo numvise nshaka kuyavugaho muri ubu buryo nubwo ngiye gusobanura mu kanya urasanga ko uretse izi nyito tubona hano ngo mareka w'Imana ahandi ngo uwiteka mu by'ukuri hombi n'Imana ariko izi nyito zakoreshejwe ahangaha zirekana ko habanje mareka w'Imana ahindura pozisiyo ajya inyuma y'Abisirayeli ariko noneho hano haje ngo uwiteka noneho witeka ubwe ngo yitegereza abanyegiputa bacika igikuba urumva hari aho Imana yakoze nka marayika w'Imana ahandi kora nka nk'uwiteka hari igihe Imana iza mu buzima bwawe ikarwana nka marayika w'Imana ariko hari n'igihe uwiteka cyangwa se Imana iza mu buzima bwawe ikarwana nk'uwiteka tugiye kureba ko aya magambo n'ubundi mu by'ukuri uretse inyito hombi n'Imana hombi n'Imana ariko uburyo Imana yabikoze mu buryo mu myumvire yacu twumva ko hari ikintu gihindutse mareka w'Imana yarabanje ariko noneho uwiteka bariho noneho wiyizira ubwe mu buryo bwo kumva ijambo kuko ryanditse hano nuko bimeze byerekana ko hari icyiciro kindi cy'urugamba cyakozwe hari cyakozwe mbere hari n'icyakozwe ubwa kabiri icyambere cyakozwe na mareka w'Imana ariko noneho icyiciro gikurikiyeho gikorwa n'uwiteka byerekana ko mu buzima bwawe hari igihe uwiteka azarwana nka mareka w'Imana ariko noneho nujya kubona ubona ahubwo noneho aje nk'uwiteka noneho bitewe n'ukuntu intambara mu buzima bwawe zakaze cyangwa zizafashe intera yo hejuru uwiteka dufashe ajya turwanira mu buryo bwombi ariko ndifuza ko yajya arwana nk'uwiteka noneho kuko yaje nk'uwiteka noneho nta nubwo yirirwa ahindura pozisiyo ye ahubwo aritegereza gusa yakwitegereza abanza bawe bagaceka mu gikuba uwiteka ajya yitegereza abanzi bawe bacike mu gikuba mu izina rya Yesu abanzi bacu ubundi umwanzi wacu ni Satani niwe mwanzi nyakuri wacu n'abadayimoni uwiteka uyu munsi ndasaba ngo yitegereza abanzi bawe bacike mu igikuba mu izina rya Yesu kandi ndabihanuye amen amen aya magambo rero kwinjiramo nifuje ko nsa kubivugaho ubundi mu gitabo cyo kuva iki ngiki n'ubundi twasomye mu kanya cyangwa turi mu gusoma n'ubundi Yehova izina Yehova tubona mu kuva 13:21 niwe mu by'ukuri marayika w'Imana nicyo kimwe noneho marayika wa Yehova tubona mu kuva 3:2 niwe mana n'ubundi tubona mu kuva 14:4 kandi nawe uwiteka tubona mu kuva 14:7 urumva ko marayika w'uwiteka cyangwa marayika w'Imana n'uwiteka n'Imana n'ubundi ibije mu buryo ishatse kuzamo ariko hari ukuntu isura y'uburyo Imana ijemo iza ubona marayika w'Imana uje hakaba n'isura ubona Imana ijemo ije nk'uwiteka noneho biba byerekana ko Imana iri mu rugamba
kandi kabiri mu gukoresha uburyo bwayo bitewe n'urugamba ko ruhagaze ndasaba Imana ngo mu buzima bwacu igize nk'amarayika w'Imana ariko niba ngombwa ize nk'uwiteka ize nk'uwiteka kuko ngo yaritegereje gusa abanzi ba Isirayeli cyangwa se abanyegiputa bacikamo igikuba. Reka rero nsobanure ku murongo wa 19 buriya hari ibyo nahabonye nshaka kuvugaho. Marayika w'Imana ubundi yazaga mu gicu abantu ntibanamubone ariko yari muri kiriya gicu ku manywa cyabaga ari inkingi cyangwa se ku manywa cyabakingiraga izuba Abisirayeli ubwo ngubwo niwo uvuga hanyuma nijoro icyo gicu kikamurika ariko ntibabone marayika w'Imana. Ariko intambara ikomeye cyangwa se bigeze ahantu bikomeye bigeze ahantu urugamba ruhinanye marayika w'Imana acomoka muri cya gicu noneho aza hanze yacyo. Impamvu ni iyihe rero? Impamvu kwari ukugira ngo ayobore urugamba amenye ikigiye gukorwa n'abanyegiputa noneho marayika w'Imana akibangamire kandi mu gukibangamira noneho ategeke uko ibintu bigomba kugenda uburyo bita kajya ategeka marayika w'Imana agategeka ibiturwanya bikumvira byanze bikunze. Marayika w'Imana yabangamiye abanyegiputa bagenda buhoro arabategeka bagenda buhoro kandi ayobora urugamba mu kubuza abanyegiputa kwihuta agasunika Abisirayeli ngo mwihute mwebwe mwe mwihute mwa Abisirayeli mwe mwihute mukomeze mugende ariko abanyegiputa bo marayika w'Imana arababangamira ntibabasha kugenda mbese urebye urugamba marayika w'Imana niwe wari uyoboye urugamba uko byagendaga icyo gihe. Noneho ikindi ni uko marayika w'Imana cyangwa se Imana igihe yazaga mu buryo bw'Uwiteka yaciye igikuba nyine mu banyegiputa bacikamo igikuba babura uko aho bakwirwa babura icyo gukora bayoborwa ikintu uko babigenza kubera ko marayika w'Imana yabyivanzemo imitekerereze y'abanyegiputa yasobanye ntabwo ari guhuza bagize ubwoba nta cyerekezo bafite nta muyobozi w'abanyegiputa ubwo bafite nyine bameze nk'intama zitagira umwungeri bacikamo igikuba. Hanyuma kandi kuri uru ruhande marayika w'Imana akayobora neza Abisirayeli kandi akabaha umucyo cyangwa se urumuri ruhagije. Ni ukuvuga ngo marayika w'Imana yatumye haboneka umwijima ukaze cyane imbere y'abanyegiputa ariko noneho akora ku buryo Abisirayeli bamurikirwa neza babona umucyo uhagije Abisirayeli ubwo ngubwo bakomeza urugendo neza. Bamwe barabangamiwe kubera umwijima uri imbere yabo abandi boroherejwe kubera umucyo uri imbere yabo. Abanyegiputa ngo babangamiwe n'Abisirayeli bo boroherejwe kuko bafite umucyo imbere yabo bamurikiye. Imana yacu ni Imana y'umurwanyi, ni Imana izi kubangamira ibiturwanya, ni Imana izi kandi kudufasha mu rugamba no kuyobora urugamba no kutuneshereza. Imana yacu muyikomereho. Imana yacu ni Imana itangaje, n'Uwiteka nyiringabo, n'Uwiteka w'umurwanyi, n'Uwiteka uzi urugamba uko rumeze, n'Uwiteka uzi ukuntu abigenza ukabona insinzi. Igihe wowe ubona byakomeye Uwiteka we ntabwo biba bikomeye. Uyu munsi rero ndagira mbatangariza yuko Uwiteka ari ku rugamba ku buzima bwawe, ku buzima bwanjye. Uwiteka ari ku rugamba
ubugingo bwawe kugira ngo urwanirire akoneshereze Uwiteka ntago yicaye Uwiteka yaje kugira ngo abangamire ibikurwanya kugira ngo agushyigikire mu rugendo kugira ngo akubite umwijima kubigukurikiye kandi kugira ngo ashyire umuti imbere yawe ubone icyerekezo uyu munsi mubone icyerekezo mu izina rya Yesu kuko imbere yanyu Uwiteka yaje gucana yaje kumurika kugira ngo mubone inzira mukomeze urugendo ariko ibikurwanya byo Uwiteka yaje kubibangamira kugira ngo bihure n'umwijima udahangarwa bibura uko bigenda bibura uko bigukurikira mbese nubwo ngo hari ahantu habaye ikintu gikomeye cyane ubwo amafarashi yagiye kubona abona haje umwijima amagare y'intambara ubwo ngubwo ntiyabasha kugenda amafarashi abura icyerekezo abanyegiputa bashaka no gusubira inyuma batese tubigenze gute bashatse gusubira inyuma nabwo ntibari kubona hose hari habaye umwijima ku ruhande rw'abanyegiputa no gusubira inyuma ntibyari bigishobotse Uwiteka ateza akavuyo mu banyegiputa babura icyerekezo ari ukujya imbere ari ukujya inyuma byose birabacanga nuko abisirayeli bakomeza urugendo kuko imbere yabo Uwiteka yahamuritse Uwiteka ajya tumurikira hanyuma ibiturwanya Uwiteka akabiteza umwijima uyu munsi ndifuza ko mu buzima bwawe ibikurwanya bihora n'umwijima ndifuza ko mu buzima bwawe uyu munsi imbere yawe haza umucyo kandi ndifuza ko Uwiteka wakurwaniriye ejo nka marayika w'Imana uyu munsi akurwanire nk'Uwiteka uyu munsi Uwiteka yizira ubwe arwanire ubugingo bwawe arwanire ubuzima bwawe Uwiteka uyu mwanya ndamutumiye mu izina rya Yesu kugira ngo atabare mwese muri kumva ijambo ry'Imana urugamba murimo ntago nduzi ariko Uwiteka aze abangamire ibikurwanya Uwiteka aze akubita umwijima imbere y'abakurwanya Uwiteka aze abuze amafarashi umuvuduko wayo amafarashi ye kubasha kugenda no kwihuta kugira ngo atagushyikira ahubwo wowe ukomeze urugendo kuko imbere yawe natuye ko haboneka umucyo uva ku Mana kugira ngo ubashe gukomeza ujye kureba ibishoboka y'umwanzi wawe umucike gutyo Yesu ashimwe uyu munsi ni umunsi Imana intumye kugira ngo umenye ko ibyakurwanyaga uyu munsi bihuye na kaga uyu munsi bihuye na kaga kuko Uwiteka yabanje kuza nk'amareka w'Imana ariko bigeze haza nk'Uwiteka uyu munsi ndasabye ngo Uwiteka ubwe amanuke aze mu buzima bwawe aze mu bugingo bwawe aze akurwanire intambara uri gucamo uyu munsi uyu munsi ntihongere gutinya amafarasha kuri inyuma akwirukankaho uyu munsi ntihongere kugira ubwoba bwirukankaho inyuma uyu munsi umenye yuko Uwiteka yaje kugira ngo ashyire iherezo ku banzi bawe ntabwo twasomye amagambo yose uko byagenze ariko abanyegiputa nubwo bakomeje kugerageza bagenda ruto ni ruto babegenda bakurikira Abisirayeli ko bose baguye mu nyanja itukura abanyegiputa ayo Isirayeli bose barambuka bagera hakurya uyu munsi ndakwifuriza ko ugera hakurya ugaca kuri n'ikibazo cyari kikuriho kandi byatuye mu izina rya Yesu amen usenge Imana mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe ni kenshi twarwanya intambara z'urudaca kandi zikomeye kandi izo ntambara zose zagiye zituza umutekano mu buryo butandukanye ariko uyu munsi twumvise ijambo ryawe ko waje hariya nka marayika w'Imana hanyuma ugahindura iyi position umwanya barimo ukavimbura ukajya inyuma y'Abisirayeli kugira ngo uba ukingirize cyangwa se ujye hagati yabo n'abanyegiputa kugira ngo abanyegiputa be kubasha kushyikira Abisirayeli kandi ikindi tubonye yuko noneho wageze aho ukaza nk'Uwiteka ngo witegereje abanyegiputa bacikamo igikuba noneho ibintu bibaza ku banyegiputa ariko n'ubwo ubwoko bwawe bwo burakomeza buragenda kuko imbere yabo wahamuritse mwami Yesu natuye umucyo imbere y'ubwoko bwawe barimo kumva ijambo ryawe natuye ko ubwoko bwawe bari kumva ijambo ryawe imbere yabo haboneka umucyo ubamurikira bakomeze urugendo kandi babashe kwambuka bacukubire n'abanzi babo abanzi uyu munsi abanzi bacu uyu munsi dushyizeho iherezo mu izina rya Yesu turasaba ko umwijima uri abateje abanyegiputa uza uyu munsi ukotera abanzi bacu n'ibiturwanya byose hanyuma twebuka tumurikira
tugacukuri nabanze bacu kandi kudukiza gutyo mu izina ryose niho mbyambaje. Amen.